byongeye guhindura isura witwa Bruce Melody atangiye kwaka amakorabo ngo yarabyutse mu gitondo amaze kwiborosa afata agatoroshi yahamagara Coach Gael ngo ubutuvugane ndashaka featuring ya Chris Brown. Coach Gael yarebye umufungo bisaba kugira ngo Chris Brown byibuze avuga ikivugirizo mu ndirimbo yawasanga ni $600 by'idolari. Amaso aramutukura nabwira Bruce Melody ati ibi bintu ukoze ntabwo ari byo kuko njye maze iminsi myinshi cyane mu muziki wo mu Rwanda umuntu ukeneye ndamuzi bamwita Shaggy. Ngo Bruce Melody agahinda karamukindo yarangira avuga ati sha Coach Gael we urambonye sinkubonye. Ati wenda kwaka kumuhanzi Chris Brown warangiza ukansunikira igisupusupu cyo muri za Jamaica bita Shaggy. Atawo kuma bahanzi tunga nukansunikira bamuzehe kwizi. Ndakubonye numbonye kwanga kona karakandika. Ngaba bahungu Coach Gael yamanagingaga babonye ubugwaneza bwe n'ukuntu yirirwa atanga amafaranga mu bapipo batangira kumuyigira imitwe ngo bababazwa no kubona yihera amafaranga basikaye ituwa bagahengo nyamara bo gaze zabo zamaze gushiramo benda kuburara ngo batangira kumuhimbira imitwe hatuma ajya kura amafaranga nabakayabihera kuko babaga bisonzeye ngo sinze umuhanzi muri 155 wabwiye Coach Gael ngo ndwaye indwara bita igishorobwa ngo ni indwara igifata mu mano ngo rero ngo ikizwa n'ibihumbi bigera kuri 700. Coach Gael twari manager Donja Zisengo nayo yarayatanga ngo ubutuvugane ibintu byahinduye imirisho muri 155 ngo Coach Gael yiteretse ku mbuga zirangije aravuga ngo I never asked for shit ngo amafaranga nasoye mu mifuka yanjye nyashora mu miziki ngo mfasha abantu benshi ariko nta muntu n'umwe wigeze ubinshimirira nta n'inyungu n'imwe nabishakagamo. Ayiwe none ko nta kintu na kimwe washakaga cy'inyungu iyo gomeza ukayashyiramo n'ubundi ninde waguhagaritse?